biravuga yuko ngo wagiye gukamera mu bukwe bwa bw'umukobwa Pastor Mutesi yari yashingiye yego hanyuma ngo akokanya muri ayo masaha ngo harimo inzoga abantu banyweye basinze ngo baza kugira ubwoba yuko abakameramani mwakameye inzoga zo mu bukwe bwo kwa Pastor Mutesi ndetse ngo hari n'umukobwa umwe mu bakameramani ariko si wowe ngo yakameye ikibero cy'umukobwa mu bari bambariye umukobwa witwa Queen bari Kenny wo kwa Pastor Mutesi muri ubwo bukwe ibyo bintu byaba ari ukuri yego uwo muntu yagufashe n'amajwi ahagaze aho ngaho uburyo usobanura uburyo uhamagawe bavuze ngo wowe ngo eh ngo niwe ngo bavuze ngo barekure ngo cyangwa ngo nuwundi hanyuma uravuga ngo ngo nigiye ngo nukuri ngo mfite umudamu ngo mfite ngo umwana ngo biki kandi we yari yabanje kumenya yarazi kuri umusore ngo yamenye kuri umugabo imenyera aho ngaho byibuze si ubukwe wabubayemo nabubayemo bwo kuwa gatandatu kwa Pastor Mutesi hafi ya senti ubwo bukwe nabubayemo mfatwa sinzi impamvu wenda ushaka kubimbaza gutyo naza kumva kutari umugizi wa nabi ntubu umucengezi ntubu umugome ntubu umugambanyi ukaba utarwanye ni iki cyari kikujyanye kuri libu ya masaka na polisi muri iryo joro ntekereza ko ibyo byose uvuze ntekereza ko ari nacyo cyatumye nanjye ngaruka kuko sinafunzwe ariko hari abasigayeyo barafungwa kandi nahise nanagaruka uwo mwanya nawe ninjizwa muri gereza ariko hari abinjiyemo twari kumwe birashoboka ko babinjijemo reka tubashimire mwebwe mwese mudahwema kudukurikirana umunsi ku wundi njye ni Pastor Claude Niyonzima Ikaze TV Rwanda tukubwire ngo wowe abo muri Canada tubabwire ngo igitondo cyiza abo muri Leta Zunze za Amerika mwese mu ntara zitandukanye tubabwire ngo igitondo cyiza abo muri Australia namwe tubabwire ngo amahoro y'Imana nabane namwe hanyuma abo mu Bwongereza turabasuhuje ibihugu bya Schengen by'Uburayi byose turabisuhuje turabasuhuje Afrika yose East Africa u Rwanda nyirizina mwese tubahaye ikaze ndagira ngo rero tubabwire tuganire ku kantu gatoya ntabwo tubuganira ikintu kinini cyane ni iminota mike cyane kubera yuko hari aho tugiye kujya gushaka inkuru mukanya tugiye gushaka inkuru mukanya mbe kwa kuni bakitaje agira ngo mukanya hari inkuru tugiye kuzara ya hanyuma twavuze ku bijyanye n'urupfu rwanya kwigendera Rusagara Dieudonné wari umukunzi wa Pastor Mutesi watabarutse wavuye muri iyi si wavuye muri uyu mubiri witabye Imana hari kuwa gatanu kuri wa gatanu ushoje icyumweru cyari cyuzuye hanyuma kuwa gatandatu Pastor Mutesi yari afite umukobwa mu rugo ufite ubukwe wagombaga gushyingirwa umukobwa yarangiye umusore wo muri Amerika umukobwa Pastor Mutesi yari yararangiye umusore bivugwa ko aba muri Leta Zunze za Amerika hanyuma kuri uyu wa gatandatu rero nibwo Pastor Mutesi yashyingiye uyu mukobwa muri guest house imwe ifite ubusitani ifite tente hano hafi ya kaminuza y'Abangirikani iri Masaka hafi na Kabuga aho bita kuri Saint Emmanuel Masaka hanyuma bivugwa yuko rero abakameramani bamwe na bamwe batandukanye bagiye gufata inkuru baranemererwa harimo Nkunda Gospel harimo Buhoka TV harimo Agape TV harimo Impanuro TV harimo n'Urugendo TV hanyuma harimo n'indi channel yundi y'umudamu umwe wigeze gutanga ubuhamya ngire ngo kwisimbi avuga ko ufite ikibazo cy'umwana yagiye kumuvuza nko mu Buhinde ibintu nk'ibyo n'umukameramani witwa Paul hanyuma abo ngabo rero baragenda bariyo rero Urugendo TV n'Impanuro TV baproduze bamaze no kwaprodinga ibiganiro babirekuye baje guhamagarwa na Pastor Mutesi hanyuma arababwira ngo nimukureho vuba vuba ngo mbare rimwe kabiri gatatu mwabikuye hirya biganiro bagerageje kubikuraho babikuraho Impanuro TV ndibuka yari igeze nko mu 10,000 cya 12 by'aba views babikurikiranye bagikurikiranye ikiganiro cy'Impanuro Urugendo TV narwo rwari rugeze nko mu 1,000 bigeze kuri bingahe ndabyibuka hanyuma icyakurikiye rero kuri uwo munsi muri uwo mugoroba haje kubamo intambara muri ubwo bukwe haje kuba intambara abakameramani barakubitwa
harimo kameramani wanakubiswe ikomeye cyane hanyuma abandi barafatwa barafungwa kandi bemerewe kwinjira muri ubwo bukwe babakuraho za memory card barabafunga babafungira kuri station ya police na ribu imasaka hari ya musi biro by'umunenge wa masaka umukameramani umwe wengine gusa niwe wa wagize Pastor Mutesi abwira babafashe arababwira ati uwo ngo witwa kanaka ni mu murekure we yitahi abo bandi ntacyo nabivugaho hanyuma rero barabafata abo barabafunga bafungirwa kuri station ya police imasaka tukibaza kubera ko bamwe ngo baranywe barasinda muri ubwo bukwe hanyuma bamaze gusinda rero nibwo habaye imico bita mangumi abakameramani barakamera bakamera rero intambara biravutse bati mwabintu umwe nimuzane izo kamera zanyu na ma memory card so barabifata rero aha tukibaza ibyari umunezero kuki ibyari umwabaro kuki bihinduka umunezero aho abantu bishima bakarwana bakagira nubwo barwana nibyo twababwiraga nibyo twababwiraga hanyuma icyakurikiye ni iki hakurikiyeho ikintu cyitwa ubwo umukameramani umwe ngo yaje gucomoka aratoroka arabacika amaze kubacika hanyuma icyakurikiyeho ijambo rivuga ngo abandi bo nibabasigarane barabasigarana wowe ndavuga nti se byari bikwiriye koko ko abantu bafatwa bagafungwa kuko bari bakameye ubukwe ngo nuko burimo inzoga ibyo ko butari niba butari ubwa Mutesi ko butari ubwa Pastor Mutesi Mutesi nibyo yaranze umugeni yabaga kwa Mutesi mu rugo ariko ibishyingirwa n'ibiki byose byari ibyo gusaba no gukwa urumva byabereye ahantu hazwi ese byari bikwiriye ko abantu bafatwa bagafungwa hanyuma kuki batakavarinze ibintu nk'ibyo ngo bareke gusagararira abakameramani bababwire ku neza bati ibyo bintu ntabwo bikenewe ni mubikuremo ibyo rero nibyo twibajijeho nuko mu buryo nk'ubwo Gana Polo yego baho neza baho umeze neza Polo ndi mu kiganiro hari umuntu wageze gutya arampamagara arambwira ngo hari umuntu ngo yigeze kubona dukorana ikiganiro ngo yigeze kuza ngo kimisagara ngo ari kugasoho ka kimisagara ngo abona ngo Polo ngo Zekeri ngo Karosi ngo Damuru w'Impanuro TV ngo Nakwizera w'Urugendo TV ngo na Pionika ngo turi mu kiganiro ngo kimisagara ngo umusore yavuze ngo ni umusore ngo umusore rero ngo yamubonye kuri ribu na polisi imasaka wa gatandatu ni mugoroba ngo ninjoro saa yine n'igice saa tanu ayo masaha wari imasaka ngo yambonyeyo kuri ribu na polisi imasaka yambonye kuri ribu yakubonye kuri ribu na polisi imasaka muri ayo masaha kandi uri umurokore byashaka ko yambonye none se ayo masaha kutari umuribu utari umupolisi utari umudaso wari urimo urakora iki muri ribu icyo gihe korode rwose ayo ntubatse kubimbaza ko oya ndeke gute se ko ntabizi ibyo nkubaza jyewe nibyo umuntu yanyibwiye icya mbere unyemere ko wari uhari nari nagiye kuri ribu ku mpamvu z'uko aribyo nangiye gusobanura biravugwa yuko wakameye ubukwe n'abakameramani wabimbwiye n'amajwi n'ukeneye ndayakoherereza urumva yego biravugwa yuko ngo wagiye gukamera mu bukwe bw'umukobwa Pastor Mutesi yari yashyingiye yego hanyuma ngo ako kanya muri ayo masaha ngo harimo inzoga abantu banyweye basinze ngo baza kugira ubwoba yuko abakameramani mwakameye inzoga zo mu bukwe bwo kwa Pastor Mutesi ndetse ngo hari n'umukobwa umwe mu bakameramani ariko si wowe ngo yakameye ikibero cy'umukobwa mu bari bambariye umukobwa witwa Queen bari Kenny wo kwa Pastor Mutesi muri ubwo bukwe ibyo bintu byaba ari ukuri ibyo bintu rero ndatekereza ko byaba ari ibinyoma Paul kuri umukristo uzi impamvu ntekereza ko ari ibinyoma se wumva yego
uwo muntu yagufashe n'amajwi ahagaza aho ngaho uburyo usobanura uburyo uhamagawe bavuze ngo wowe ngo eh ngo niwe ngo bavuze ngo barekure ngo cyangwa ngo nuwundi hanyuma uravuga ngo ngo nigiye ngo nukuri ngo mfite umudamu ngo mfite ngo umwana ngo ibiki kandi we yari yabanje kumenya yarazi kuri umusore ngo yamenye kuri umugabo imenyera aho ngaho byibuze se ubukwe wabubayemo nabubayemo bwo kuwa gatandatu kwa Pastor Mutesi hafi ya senti ubwo bukwe nabubayemo ariko ibyo bintu ngo byo kuvanga inzoga ngo ibyo bintu kabisa ya urumva jyewe umuntu umenyana nawe ni umuntu umwe afata ko nanjye niyo mwana habaye hari uwanywa izo nzoga rero bakaba barabashyizeho kamera nk'uko mubivuga ntabwo nigeze mbabona inzoga zari zirimo nta zari zirimo bashobora kuba zenda zari ziri mu kindi gihande ariko aho nari indi gihande nabonaga ari gukora fanta none se mu kindi gihande ibihande byari bingahe kari wowe Paul kuri umukristo none se urabona burabukwe umva burabukwe bwari ubw'abakristo yego iyo ukora ubw'abakristo ntago bafata inzoga ngo bazishyire imbere abazinywa bajyana inyuma kamarade waba umuzi wa ukweri tayimu kamarade yari ahari ndamuzi ko yemeza yuko inzoga zari zihari birashoboka kuko we yari mu bantu bashinzwe kwinjiza abantu urumva rero nimba n'abazinywa yenda agiye abashyira ahantu zari ziri ufatwa n'abakameramani banuze ba Ubuhoka TV ndetse na Nkunda Gospel wafatiwe iki wari ugiye kuri ribu gusobanura ibiki fayine saa tanu z'ijoro mfatwa sinzi impamvu wenda ushaka kubimbaza gutyo utari umugizi wa nabi ntubu umucengezi ntubu umugome ntubu umugambanyi ukaba utarwanye ni iki cyari kikujyanye kuri ribu ya Masaka na polisi muri iryo joro ntekereza ko ibyo byose uvuze ntekereza ko nicyo cyatumye nanjye ngaruka kuko sinafunzwe ariko hari abasigayeyo barafunga kandi nahise nanagaruka uwo mwanya nawe ngeze ninjizwa muri gereza ariko hari abinjiyemo abo twari kumwe birashoboka ko babinjijemo Paul rero iyo uri umugabo uravuga ngo bamwe barasigaye genda sohoka kuko mwagiye amakuru mfite uyu mpamvu mwari abakameramani batatu impamvu mvuze gutyo ubona twagiye tugira aho twari mu modoka yego rero jyewe nasohotse mu modoka hanyuma barandekura ndagenda ubwo abandi bagumisha mu modoka cyo kuzasiga bigaragara ko bashobora bagenda kuba bafungwa mu yandi magambo Paul uri umuntu rimwe na rimwe nawe uri umunyamakuru wa YouTube channel uri umukameramani mwiza atwemera iyo ubona investigation abasigayeyo bashinjwaga iki ubukwe icya mbere ubukwe ntago ari public yego ubukwe ntago ari public iyo umuntu yakoze ubukwe aba afite abakameramani bamukamera ubukwe akazabureba ari mu rugo iwe yego rero nicyo kintu cyari cyabayeho mu yandi magambo abandi babaye ukaza gukamera ubukwe utatumiwemo yego icyakoze jyewe impamvu nahise ndekurwa wari watumiwe nuko nari natumiwe yego hanyuma Nkunda Gospel na Buhoka TV ntabwo bari batumiwe ngo baze gukamera ubukwe ntabwo bari batumiwe tumenyere ko Nkunda Gospel ariho Pastor Mutesi akunda gucisha rimwe na rimwe ibiganiro bye ariho yabicishaga ndetse no kuri Agape TV y'uwitwa Uwiringiyimana Theogene na Buhoka TV ni channel yivuga butumwa kubera iki channel zivuga butumwa Pastor Mutesi azeme atemeraga ko zakinjira ngo zikore ibiganiro byivuga butumwa cyane ko nta kibi cyari kiri muri ubwo bukwe kandi byari byiza ubu ko ari ubwera nibyo nakubwiye iyo baza kuba baratumiwe cyangwa se bakaza kubisaba uburenganzira bagera aho ngaho yego nta kibazo kiba cyaravutsemo yego kugeza kuri ubu n'ababishyizeho bakaba barabishyizeho ibyamaze gukorwa wenda gusaba no gukwa ntabwo bari babisaba uburenganzira n'ubu ngubu banakurikiranwa Paul ubukwe bwitwa ko bwatumiwe na Pastor Mutesi Me Prudencienne nanjye invitation nari mfite nubwo nabutashye hari impamvu yatumye ntabutaha tukibaza ni ukubera iki abantu bahakubitirwa
kandi ari ubukwe bw'umukozi w'Imana kuki yari ambasaderi muri ubwo bukwe nubwo umusore yari yaje gusaba umugeni afite abafamiliye biwe umukobwa yabarwaga ko aturutse mu rugo kwa Pastor Mutesi na nyakwigendera rusagara nk'uko Pastor Mutesi yabitangaje bwana Paul ubona atari cyasha ku mukozi w'Imana nka Pastor Mutesi sizima muvuze ko ari ubuntu bakubise arahari arahari kandi n'inyatso tubifite urabizi neza Paul rero reka nkubwire yego bajya bacubuga ni ngo akose ndaho gucira gute mana yaye ngo nuwakoreye ibintu nyinangwa ahantu ngo byaramenyekanye urumva none se ubumenye ukomenye ko ari watashye ubukwe yenda wavuga uti abantu bari bari mu bukwe barambonye nibyo nkamera none kukimenye ko saa tanu z'ijoro wari uri kuririmba na polisi by'imasa ya Masaka nawe ubitekereza uyu muntu uyu muntu wakubwiye ko yakubiswe ari hehe none wowe ubwawe umaze kubwira ko wagiye kuririmba gusobanura wari ugiye gusobanura ibiki se birumvikana ariko ngo wakubiswe yego kugeza amaginga aya ngaya ntago nzi impamvu arimo bivuga gutyo gusa bwana Paul uransubiza yego cyangwa oya uyu muntu yambwiye yuko na memory card yawe wakoreshaga wagiye ntayo ujyanye memory card yawe warayijyanye cyangwa ntayo wajyanye wumva ukuntu ugiye nifitiye amakuru afatika ariko kurota wowe jya wemera nubwo nyakubaha mushumba yego wanyemerera yego iki kiganiro tukazashyigirana turi kumwe oya nyine turi kumwe n'ubundi turi kumwe ni nk'uko se wamagara gutya nk'uko wamagara gutya ngo ari umuntu ngo wakubitiye mu bukwe kandi uyu muntu yakaba yahise aguha amakuru neza ndumva rero kwitumbaza gutya rwose ntacyo nyisubiriza byibuza memory card warayitahanye cyane wayitahanye ibyangombwa byawe byose ndabifite memory card yawe se ubu ningira gutya nkakubwira nti ariko hari umuntu nabonye afite memory card yawe akayiplayinga n'ibintu biriho uzabyemera ntabwo uzakompleninga kugeza kuri ubu ibintu wakamereye mu bukwe nihagaragara umuntu ufite memory card yawe ubifite uzemera ko ari wowe wabikameye cyangwa uzavuga ko wari wayitaye cyewe ikintu mpaye agaciro ntabwo ari memory card yego ahubwo ikintu mpaye agaciro n'ibikoresho nari nagiye njyanye memory card yo rero kugeza magingo aya ngaya n'abayifite ntabwo mbazi basi urakoze cyane yewe jya wemera ko nkunda gukurikirana rero memory card yawe yego ibintu byawe wakameye ibintu byawe wagize memory card yawe harahiri urumva ntiyatakaye hari abayifite yego kandi abo bayifite n'ubundi bamagaye bambwira ko ngo ihari nuko ari byo mba ntabwo gusobanura bimwe na bimwe burya public ibyo nta kibazo ubwo nimba nawe hari andi makuru ufite wambwira hanyuma Paul yego turi mu kiganiro ku ikaze tunasoza na gutinza sinzi ahantu nawe uherereye ushaka nta yindi caro muri kumwe se oya ndigeje ni ikaze tv yonyine gusa itagomba no gufata ikiganiro cy'ikaze tv nta yindi caro igomba kugifata niyo yonyine Pastor Mutesi ku itariki ya 27 yagize atya arandika ati Pastor Mutesi ndamenyesha abantu bose ko basuraga mu rugo i Masaka ko guhera kuri 26 ntarimo ndaboneka nzongera kuboneka ku itariki 5 z'ukwa gatatu kandi yari yatangaje ko hari ikiriyo ku Isimbi TV yari yavuze ko hari ikiriyo abantu bagomba kuba mu kiriyo kandi umubiri wa nyakwigendera Rusagara Diedona ntabwo urashyingurwa kandi yatangaje ko i Masaka ari kwa Rusagara na Mutesi kubera iki yavuze ko yahagaritse abantu kuza kumusura kandi nyakwi umuntu uri mu byago abantu baza bakamusura bakamuhumuriza bakamusubizamo imbaraga ubu si ukubera iyo ntambara yabaye ku munsi w'ubukwe n'abantu bagafungwa yatumye ihagarika ibi byose ntabwo ntekereza ko ariyo mpamvu cya mbere kiba kigomba kumara icyumweru yego kandi icyumweru iyo gishize wa muntu atarashyingurwa igihe atari hafi nawe agomba gufata urugendo byaba bimwe akajya kumushingura yahakanye ku Isimbi TV ko adafite ubushobozi umva
tariki yavuze ko ari eshanu agomba kongera kubonekaho azaba yarashyinguwe se icyo gihe wenda batarashyingurwa azashyingurwa ku itariki esheshatu z'ukwa gatatu niyo makuru dufite kubera ko ufite amakuru hano buri mubimbaza nyine ndibona kubwira we yavuze ko azaboneka kuri eshanu yego kandi eshanu bazaba batarashyinguranya kwigendera buryo umuntu niwe wihigiye nashaka zongeza avuga iminsi 10 azongeza avuga iminsi 10 yego iyo kongera kuboneka se yee poro rero hanyuma poro nk'umukameramani aba bakameramani mwagiranye kuri ribu ninde nande bari mwari batatu ariko ngo hari umwe wakase inzira ya panya yewe yego dero Claude karamel reka turekera bof nta kibazo buriya ngo nuhigimye abavuze baca umugari mu kinyarwanda ngo nuhigimye abavuze buriya uravuze ku ikaze TV Rwanda abazi kumva bumvise kandi yego nanashimira cyane Pastor Mutesi abo Mutesi ari wari muri ibi bintu abantu batagira ngo yarabyimo yego yego yavuze ngo iki yaravuze ngo njya bikwiye kubaho cyakoze umuntu waje ukamera atayifite uburenganzira ntiyakwiye kuza gutera kamera atabisaba uburenganzira mbona uvuga ngo Mutesi yaravuze ati nimureke ibintu ntabwo byagakwiye kubaho kuko no kuba baje ntabwo ni ikosa kuko ubukwe ntabwo ari public yego Paul reka tugushimire Imana ikurinde kandi gukomeze Imana iguhe na memory card yawe kuko memory card zibika byinshi byakazi kawe urakoze cyane njye nta kibazo wenda afite n'indi ari natekereza ko ibyo nta kibazo sawa kandi n'ahiri ifite sekirite yego mbakungira kuko ibyo nta kibi nari nakoze ahiri ifite sekirite kandi uzayibona ukomere cyane urakoze cyane yes turabashimiye mwebwe mwese rero mudukurikirana murumva ko amakuru tuba tuyafite abantu batashye ubukwe bakubitirwa mu bukwe abandi barafungwa bakameramani uyu ni umwe mu bakameramani bari bagiye gukamera ubwo bukwe yanatumiwe yewe nawe arafatwa ajyanwa kuri polisi gufungwa ya Masaka ariko icyakurikiye nuko uyu mugabo wa Misigaro Poro yaje gutaha mu isaha ya saa tanu n'igice abandi basigarayo rero murumva ko ntabwo byari byoroshye ariko kandi tubabwire ngo buriya iyo umuntu iyo turi mu rugendo iyo reka tubashimire mwebwe mwese rero mudahwema kudukurikirana umunsi ku wundi iyi ni Ikaze TV Rwanda ngiye mukurikirana ya Pastor Claude Niyonzima nkababaza nti ese byari bikwiriye ko ubwo bukwe bubaho ese byari bikwiriye ko abantu barwanira mu bukwe bwitirirwa Pastor Mutesi ese byari bikwiriye ko abantu barwanira mu kiriyo ntabwo byari bikwiriye rero reka tubashimire mwese ibitekerezo ni byanyu muraza kutubwira uko mubyumva nge mfite uko mbyumva nawe ufite uko byumva n'abari bafite uko babyumva namwe mfite uko mubyumva n'abo bafite uko babyumva hanyuma rero reka tubashimire mwese muhabwe umugisha w'Imana hanyuma tubabwire ngo nakagaruka ciao ciao Imana ibahe umugisha yari Pastor Claude Niyonzima kura subscribe like na comment mukanya episode murakoze cyane.